bahaye ikaze makuru ku buryo burambuye. Reka tubabwire ko Perezida Paul Kagame yageze I Abu Dhabi aho yitabiriye inama mpuzamahanga ya 2021 yiga kuri politiki za leta. Twerekeze mu makuru ajyanye n'ubutabera aho urukiko rukuru rugereko rwihariye ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka rwa Hemije Damange rya Mugwiza Yvonne ibyaha bitandatu aregwa rumuhanisha gufungwa imyaka 15 no gutanga ihazabu ya miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rwari rwategetse ko Damange akomeza gufungwa by'agateganyo ategereje ku na mumizi. Mucamanza yavuze ko video Damange yashyize kuri YouTube yashoboraga guteza imvururu muri rubanda. Damange yaregwa ibyaha bitandatu bishingiye ahanini ku byo yatangarije kuri YouTube anenga leta agahamagarira imyigaragambyo no kuvuga ko Perezida w'u Rwanda yapfuye atabigaragariza ibimenyetso. Damange yakanye ibyaha aregwa avuga ko ari umuturage usanzwe udafite ububasha bwo gutanga amabwiriza kuri rubanda. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwatangaje ko rwataye muri yombi Damange rya Mugwiza Yvonne mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka akurikiranyweho ibyaha birimo guteza imvururu muri rubanda. Ni ibyaha Damange yakoze yifashishije imbuga nkoranyambaga agatangaza amagambo agaragara nk'apfobye genocide yakorewe abatutsi. Tukomeje n'andi makuru y'imiryango itari ya leta iravuga ko umunsi mpuzamahanga wo kuboneza urubyaro ubaye hakiri imbogamizi mu mategeko y'u Rwanda akibangamiye iyi gahunda. Mwe muri yo harimo irivuga ko abana bari munsi y'imyaka 18 bakeneye serivisi zo kuboneza urubyaro bagomba kuba baherekejwe n'ababyeyi babo. Ni gahunda urubyiruko rushaka kuko ngo byafasha kwirinda inda rutifuza. Ni mu gihe kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kivuga ko imibare y'ababoneza urubyaro yazamutse kuko yavuye kuri 53% muri 2015 ikagera kuri 64% muri 2020. Ibindi reka tubibaze Ivete Umutesi. Ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kivuga ko mu myaka 5 ishize serivisi zo kuboneza urubyaro zazamutse kuko byavuye kuri 48% bikagera kuri 58% ku bantu bakoresha uburyo bw'imiti. Nubwo ariko gahunda yo kuboneza urubyaro igaragara nkaho yazamutse, imiryango itegamiye kuri leta iravuga ko hari amwe mu mategeko ariho akigaragara nk'abangamira abangavu kwitabira iyi serivisi. Mwana nawe Aimable ni umuyobozi w'umuryango ihorere mu Nyarwanda. Amategeko ni nk'ingingo nk'ebyiri, article ya 7 n'iya 11 aragaragaza iki? Aragaragaza ko urubyiruko ruri munsi y'imyaka 18 kugira ngo bahabwe service ijyanye na no kuboneza urubyaro se cyangwa ubuzima bw'imyororokere barinda kuza baherekejwe n'ababyeyi cyangwa se umuganga ugomba kuvura urwo rubyiruko cyangwa se umwangavu uri munsi y'imyaka 18 agomba kuba aherekejwe. Ni ukuvuga ngo haracyari cya kibazo. RBC yemera ko amategeko ari kandi abereye imbogamizi abangavu bashaka kuboneza urubyaro, ariko ngo hari ibiganiro byatangiye kandi bitanga icyizere ko izo mbogamizi zizakurwaho. Dr. Felix Sayinzoga ni umuyobozi w'ishami rishinzwe ubuzima bw'abagore n'abana muri iki kigo. Koko nibyo, hari imbogamizi zimwe na zimwe zigenda zigaragara mu mategeko, ariko icyiza ni uko hari n'ibiganiro byatangiye mu nzego zitandukanye ku buryo na bamwe bashinzwe cyane cyane gushyiraho amategeko mu nteko n'ibiganiro nabyo byatangiye, kandi turizera yuko izo mbogamizi zizavaho ku buryo abantu bose bashobora kubona izo serivisi bitabasabye cyangwa atariho imbogamizi n'imwe. Hari rumwe mu rubyiruko ruvuga ko bareka bashaka gukoresha uburyo butandukanye bwo kuboneza urubyaro bakabukoresha kuko byabarinda. Iyo bababujije kwifatana na hahandi barabikora. Nge numva nk'uko umwana abyemeye babahereza uburenganzira bwo kubikora, ko n'ubundi barabikora bagasanga bibaye ahubwo ikibazo kurushaho nk'uko bakabemereye kuba bakirinda ibyo bintu nyine hakiri kare. Ibyiza nibura ari uko hakoreshwa agakingirizo kugira ngo ashobore kwirindwa yabinda itateganyijwe na sida cyangwa n'izindi ndwara zose zifata mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Umunsi mpuzamahanga wo kuboneza urubyaro uyu mwaka ubaye iyi gahunda igeze kuri 64% abakoresha uburyo bw'imiti bari ku kigero cya 58%, abakoresha uburyo bwa kamere bari ku kigero cya 6%. Ivete Umutesi, Flash TV.
kwigira isa twerekeje mu burasirazuba bw'u Rwanda aho agiye kutubwira ko abatuye mu karere ka Nyagatare bavuga ko kuba bangavu bo muri aka karere baterwa inda bahishira abazi bateye bikiri imbogamizi ku kurwanya izinda zidasiba kubumvikana. Ni mu gihe ubuyobozi bw'aka karere buvuga ko bukomeje ubukangurambaga bwo kurwanya izinda ziterwa bangavu, ibyo ngo bwiteze ko nibabinyuza mu nteko z'abaturage bizatuma aba bangavu bagaragaza abazi bateye. Mu murenge wa Karangazi umwe muyigize akarere ka Nyagatare imibare igaragaza ko nyine mu minsi ishize habaru wabangavu 97 batewe inda zitateguwe. Abiganjemo ababyeyi batuye muri uyu murenge bavuga ko kumenya abagira uruhare mu gutwita kw'ababangavu bigoye kuko babahishira. Kumenyekana ngo byatuma bahanwa n'abandi bakareberaho. Harimo bagoranye pe n'ubu tutazi wayimutinda. Arakubwira umubyeyi we ajya kukubwira ati mu mubaze. Umwana wamubaza ati nanjye sinzi wayinteye. Abana babangavu baterwa inda ariko kugira ngo ubone ibisobanuro by'abazi batera biragoye. Ntago wapfa kumenya abantu babikora ariko ni mu byiciro bitandukanye. Umwana ati ishuri ntabacyubashije kongera kwiga neza akaba akaremerera umuryango we bakagira ikibazo cyo kugira ngo bamurere barere na wa mwana abyaye. Pasiteri Gakuru umuyobozi w'itorero operirwa UCC muri Karangazi avuga ko kumenya abatera abangavu inda zitateguwe ari ikibazo kigikomeye ngo niyo babibajijwe n'itorero baricikamo burundu. Pasiteri asanga ababyeyi bakwegera abana babo mbere yo gutekereza ubundi buryo. Baranangira rwose cyane bakanangira ndetse bakanaduhunga nyine kuko babumva ko tubashishikariza kubivuga ugasanga ntibacigarutse no mu matorero ahubwo bahisemo kugenda bakayavamo ko babumva bakoze n'icyaha. Ababyeyi rero bafite inshingano kurera icyo nabakangurira njye ubwanjye nagira ngo begere abana babo bababwire babahugure cyane cyane dore ko bamwe nyine wa mugani baba batanabizi bamwe ari abangavu. Rurangwa Steven umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ufite ubukungu mu nshingano avuga ko kumenya abahohotera ababangavu bizava mu musaruro w'inteko z'abaturage zongeye gutera naho bahirijwe amabwiriza yo kwirinda COVID-19 muri aka karere. Ubwo buryo rero bwo kubihisha ni ugushyira abizi za club kugira ngo bigishwe gutinyuka kuvuga kenshi bishingira no ku buvandimwe baba bafitanye ugasanga birakorerwa n'abandi bantu bafitanye n'isano bakabihishi. Ariko ibyo turashaka kugira ngo byibuze mu nteko z'abaturage mu gufatanya n'abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo tugende tureba uburyo dukangurira ababyeyi cyangwa se iyo miryango yabo abana bakomokamo kuko cyane cyane mu mashuri buriya urwo rubyiruko rwiganje mu mashuri kureba abantu babatera inda abantu iyo bahawe urwo rubuga bakaganira ku bibazo bihangayikishije ari abantu b'imyaka imwe baratinyuka bakabwizanya ukuri noneho natwe tugaheramo. Imibare igaragazwa n'akarere ka Nyagatare yerekana ko kuva umwaka wa 2021 watangira abangavu batewe inda bagera kuri 585. Ni mu gihe mu mwaka ushize imibare yagaragaje ko mu karere hose abakobwa bagera ku 780 aribo batewe inda z'imburagihe. Kwigira isa Flash TV. Tugaruke mu mujyi wa Kigali abagize societe civile bagaragaje ko kuba itegeko rishya rigenga uturere ryongeye kwemerera abakozi b'ibigo bigengwa n'uturere kuba mu nama njyanama y'akarere bizakoma mu nkokora imikorere y'uru rwego kuko ngo n'ubusanzwe hamwe na hamwe batinyaga kuvuga ibitagenda neza cyangwa se bidakorwa neza na komite nyobozi batinya kwirukanwa mu kazi. Ni mu gihe Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu yo ivuga ko abakora mu bigo bigengwa n'uturere baba bafite ubumenyi bwafasha mu iterambere rya karere babarizwamo. Ibindi reka tubibaze Daniel Hakizimana. Hashize igihe abantu mu ngeri zinyuranye barimo na bamwe mu bagize societe civile bagaragaza ko inama njyanama z'uturere nk'urwego ruhagarariye abaturage rudatanga umusaruro ufatika kuko ngo imikorere yarwo ikomwa mu nkokora no kuba mu barugize harimo n'abakozi b'ibigo bigengwa n'uturere, bityo aba bakaba batisanzura mu guhwitura komite nyobozi mu gihe hari ibyidakora neza. Itegeko rishya rigenga karere ryamaze gutorwa n'abadepite ryagabanyije umubare w'abagize inama njyanama y'akarere baba bajyanama 17 kandi ko bagomba kuba bafite ubumenyi butandukanye bufasha akarere gutera imbere. Abakurikiranira hafi imikorere y'inzego z'ibanze bagaragaza kunyurwa n'aya mavugurura ariko basa n'abatunguwe no kubona abakozi b'ibigo bigengwa cyangwa bigenzurwa n'uturere bongeye kwemererwa kuba bamwe mu bagize inama njyanama y'akarere. Sekanyange Jean Leonard ayobora impuzamiryango iharanira uburenganzira bwa muntu Krado
icyo natwe ni ikintu muri societe civile twakunze kuvuga no mu myaka ishize aho twagaragaza ko umusaruro w'inama njyanama y'akarere ntabwo ugerwaho neza ijana ku ijana bitewe n'uko bamwe mu bayigize n'ubundi ari abakozi b'akarere urwego rw'inama njyanama ni urwego rukuru mu karere ruyobora akarere nta kuntu rero waba uri mu rwego ruyobora akarere kandi nawe uri umukozi muri ako karere nk'uko mu nama njyanama y'uyu mujyanama utemerewe gupiganira amasoko muri ako karere nibaza ko rero bikwiye no kuba ko niba uri mu nama njyanama y'akarere udakwiye kuba uri umukozi muri ako karere kereka komite nyobozi kuko komite nyobozi n'ubundi iba iri mu nama njyanama ihita ijya muri exécution ikajya gushyira mu bikorwa ibyemezo by'inama njyanama ho nta kibazo kuko n'ubundi nabo batowe bakaza no kuba abakozi b'akarere ibyo nta kibazo ariko abandi bajya mu nama njyanama ni byiza ko baba ari abantu badafite aho bahuriye no kuba abakozi b'akarere kuba baza gupiganira amasoko mu karere kuko haba harimo conflict Hatorwa itegeko rishya rigenga akarere bamwe mu badepite nabo bakemanze imikorere y'inama njyanama y'akarere mu gihe izabigizwe n'abakora mu bigo bigengwa cyangwa bigenzurwa n'uturere izi ntumwa za rubanda zagaragaje ko umwarimu cyangwa umuganga atazisanzura mu gutanga ibitekerezo binenga imikorere ya komite nyobozi y'akarere atinya kwirukanwa icyakora minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney we yabwiye intumwa za rubanda ko abakozi b'ibigo bigengwa cyangwa bigenzurwa n'akarere baba bafite ubumenyi butandukanye kandi bwafasha akarere gutera imbere ngo ari nayo mpamvu bemera ko baba mu bagize inama njyanama y'akarere yavuze ko abantu badakwiye kugira impungenge ku bwisanzure bwabo mu kubaza inshingano komite nyobozi Icyakora ngo wakwirukanwa azira ibitekerezo bye yarenganurwa. Hari experience twagiye duhora nazo aho umukozi yashoboraga kuba ari mu kigo gicungwa n'akarere yagira icyo avuga ugasanga meya cyangwa se abagize komite nyobozi bamwishyizemo bamuhaye imitation za hato na hato zitajyanye n'inyungu z'akazi. Ntabwo twaba turi kubaka demokarasi, ntabwo twaba turi kubaka iyo freedom of expression, freedom of speech. Kuko aho ari hose hari abantu bashobora kuba bagukuriye. Waba uri kuri njyanama, waba uri mu nteko, waba uri muri sena, waba uri muri guverinoma n'ahandi. Hari abantu baba bagukuriye ibyo aribyo byose. Ku buryo ushatse gutanga ibitekerezo uvuga ngo iki ni kigenda ngiye kukireka kugira ngo kitarakaza. Cyangwa uri aha ngaha ufiteho inshingano. Twaba turi kwica ya freedom of speech na freedom of expression. Ahubwo tukanashyiraho n'uburyo bwo gukurikirana niba umuyobozi runaka bavuze bitagenda kandi koko bitagenda ujya gukurikirana umukozi nawe ukwiye kuba bibazwa ahubwo ku rundi ruhande. Uko biri kose hakenewe amavugurura mu mikorere y'inama njyanama z'uturere kuko ukurikije ibivugwa n'abaturage hamwe na hamwe zishobora kuba zitaratanze umusaruro ufatika nk'urwego ruhagarariye abaturage. Mbo njyanama y'akarere ikegera hasi ku nzego zose mu mudugudu bakareba ibibazo bihari bakaba babikemura. Sinava ngo ntibavugira abaturage barabavugira ariko bagomba kugera kuri tere nicyo kibazo gikunze kuhaba. Usanga batamanuka ngo hasi bamenye ngo umuturage abaheho gute. Itegeko rishya rigenga akarere rigena ko mu bajyanama 17 bagize inama njyanama y'akarere harimo abajyanama rusange 8 batorwa ku rwego rw'akarere abajyanama 5 b'abagore bangana nibura na 30% by'abagize inama njyanama y'akarere umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu urubyiruko ku rwego rw'akarere umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'abagore ku rwego rw'akarere umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'abafite ubumuga ku rwego rw'akarere na perezida w'abikorera mu karere Daniel Hakizimana Flash TV Akuru ya Flash TV mukomeje gukurikira twerekeze mu karere ka Burera aho ubuyobozi bw'aka karere buvuga ko kurangara kwa bamwe mu bayobozi bakingira ikibaba bijandika mu bikorwa byo kwangiza ibikorwa remezo ari byo bituma n'abaturage bahitamo kubyangiza ni mu gihe bamwe mu bayobozi bo bavuga ko abijandika muri ibyo akenshi ngo usanga nabo bayoboye batabumva bitewe n'ibyo bababonamo bigayitse Umuhoza Honoré mu nkuru irambuye Iyo turangaye turi abayobozi tugatanga icyuho Uyu ni uwanyirigira Marie Chantal umuyobozi w'akarere ka Burera uwanyirigira imbere y'abayobozi bayobora imirenge ihana imbibi n'urugezi avuga ko kuba abaturage bamwe baramaze kumva uruhare rwabo mu kubungabunga igishanga cy'urugezi baturiye ngo bari kugenda bavangirwa na bamwe mu bayobozi bari kugenda bakingira ikibaba abangiza urwo rugezi kuriya kubyumva no gusobanukirwa abaturage bafite twebwe nk'abayobozi tukabongerera imbaraga kubera ko yaducitse intege turi abayobozi Iyo turangaye turi abayobozi tugatanga icyuho na wa muturage wabyumva agatangira gusubira inyuma cyangwa se akavuga ariko asubira kwa cyeze imbyatsi nawe kandi nange nari mbikeneye nawe ukajyamo kubera ko abona nta nirindi jisho cyangwa se
n'izindi mbaraga zashyizwemo. Bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze ngo usanga bakingira ikibaba abatema ibiti bikikije uru rugezi, ndetse bamwe ugasanga banoherezamo abana babo kugira ngo bajye gushaka mu bwatsi bw'amatungo, ngo byo bituma n'abaturage bababonye bahitamo kurushoka kuko babona ko n'abayobozi babigendamo biguru ntege. Umuyobozi ni bandebereho, iyo agiyemo abaturage bakamubona icyo gihe nabo atereza abaturage kurushoka bakarwangiriza, kuko baba bamureberaho bati siko mudugudu cyangwa undi muyobozi ari kujyamo natwereka tujyemo, kuko icyo gihe nta gitsura yabagiraho ngo batinyike, mbese kandi nawe bari kubona yarugiyemo. Ubundi umuyobozi agomba kwitangira abandi, akaba ari we nkore bandebereho, ntabwo ari we rero ugomba gukora ibitanyuranyije n'amabwiriza ya leta. Ba mudugudu bohereza abana mu gishanga, abo ba mudugudu rero bagikora ayo makosa, inama twabagira ni uko urya mbere yuko wereka umuturage ko kwangiza igishanga cy'urugezi urabanza ukaba intangarugero, ukamwereka ko kwangiza igishanga cya rugezi ari amakosa. Usibye izo mbogamizi z'uko bamwe mu baturage batarumva uruhare rwabo mu kubungabunga urugezi, Dr. Nsengimana Olivier usanzwe ubungabunga igishanga cy'urugezi binyuze muri Rwanda Wildlife Conservation Association, avuga ko mu myaka itanu ishize iki gishanga kibungabunzwe hari ikimaze kugerwaho. Nuvuga ngo tubungabunga igishanga, ariko rimwe na rimwe hari ishusho tubireberamo. Uko inyoni y'umusambi ni imwe niyo shusho ya mbere tubireberamo, kuko zari inyoni zirimo gucika mu gihugu n'ibi misambi iri kwiyongera. Ni ukuvuga ko urugezi hari ukubungabungwa kwarushijweho kubaho. Uvuga ngo ibyo bituma n'izindi nyoni n'izindi nyamaswa zirimo zibyungukiramo, bituma na bya bindi bindi umwuka mwiza, amazi n'ibiki byose twungukiramo natwe, ibyo byose bibasha kongera kugira ubuziranenge. Niba ari amazi akatugeraho asukuye, n'akandi kamaro kose igishanga kidufitiye kakatugeraho ndetse no mu buryo bwisumbuyeho. Nyuma y'aho igishanga cy'urugezi kimaze kubungabungwa, inyoni z'umusambi 71 nizo zari ziri muri iki gishanga mu mwaka w'2017. Ni mu gihe ubu ngubu harimo imisambi 203, ikintu kigaragaza ko iki gishanga nyuma y'aho gitangiye kubungabungwa ibinyabuzima bikibamo byatangiye kwiyongera, ndetse n'umuriro w'amashanyarazi uturuka mu mazi abari muri uru rugezi utigeze ubura. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Burera mu majyaruguru y'u Rwanda. Tugaruke mu mujyi wa Kigali. Bamwe mu baturage baravuga ko gahunda y'ubwiteganyirize mu Rwanda ya pansiyo yashyirwa ku myaka iri munsi ya 60, kandi uwazigamiwe akayahabwa igihe cyose ayashakiye. Depite Frank Habineza, Vice Perezida wa Komisiyo y'imibereho myiza y'abaturage mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, avuga ko ubwiteganyirize bwa pansiyo bukwiye gushyirwa ku myaka 55, kuko ibi byafasha abaturage kubaho neza bikagabanya n'ubukene. Naho Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi yo ivuga ko pansiyo itangwa bigendanye n'uko ubukungu buhagaze mu gihugu. Amyera agahoza mu nkuru irambuye. Ubusanzwe pansiyo y'ubusaza itangwa ku myaka 60, iyo uwiteganyirije yakoze imyaka 15 atanga umusanzu agahabwa 30% by'umushahara ngereranyo w'ukwezi mu myaka 5 ya nyuma y'akazi, ariko buri mwaka hakiyongeraho 2%. Mu mboni za bamwe mu baturage baganiriye n'itangazamakuru rya Flash, baravuga ko gahunda y'ubwiteganyirize mu Rwanda ya pansiyo yashyirwa ku myaka iri munsi ya 60, uwazigamiwe akayihabwa igihe cyose yishakiye, kuko iyo myaka y'izabukuru umuntu aba amaze gusaza atazi kubyaza umusaruro amafaranga yiteganyirije nk'ukiri muto. Narakoze nkora imyaka 16 nkora akazi banteganyiriza, ariko kuba akazi k'umushahara kahagaze, aya mafaranga ubu nsa n'uwayataye, ntabwo nkina yibuka, ntabwo n'ubwiteganyirize ntacyo bwamariye. Numva rero njyewe bafashe nk'umwaka bakaba bati niba umuntu yiteganyije nk'imyaka 15 yakaba yabona amafaranga adategereje iriya myaka yose, kuko n'ubundi meze nk'utarakoze kandi n'amafaranga barayatwaraga. Ariko se niba amafaranga aje umuntu ari gusatira imyaka 70 65, by'ukuri ayo mafaranga ni ayo kumutunga yicaye, kandi ikintu kigutunga wicaye burya muri iki gihe kirangira vuba, ko yakagombye kuza kare byaba ngombwa akabyazwa ikindi kintu cyazamubeshaho nyine muri iyo myaka.
kigatuma ndetse no gusaza bwe butihuta kuko iyo umuntu akora burya no gusaza ntasaza ariko iyo wicaye gusa bya bitekerezo byaba n'umubiri ubwawo ugira intege nkeye bese bikwibaha bayo bakunda nta kindi kiba kibacyunze iyo utaha ukarindira bigaragaza yuko bwa bwiteganyize wagiyemo budafite gahunda Depute Dr. Frank Habineza, Vice President wa Komisiyo y'imibereho myiza y'abaturage mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, nawe ntabibona bitandukanye n'aba baturage. Kuri wasanga ubwiteganyirize bwa pansiyo bukwiye kugabanyirizwa imyaka byibuze igashyirwa kuri 55, kuko ibi byafasha abaturage kubaho neza bikanagabanya ubukene, kuko akenshi usanga umuntu ahura n'ibibazo bitandukanye akabura ikimurengera kandi yarakoze igihe kinini. Urumva ngiye cyo nifuzaga nuko nibura iyo pansiyo anticipe kugwaho make yabatangira kuri gofite 55. Nibura icyo gihe wabuze akazi ntutegereze ukabuze ufite 50 utegereze imyaka 5 nibura uvuga ati nta kibazo uravuga ati nibura ejo nzaba nzayabona ariko urumva ku 63 hari igihe umuntu atayigeze iyo myaka kubera ubukene abarimo n'inzara n'iki byose ugasanga atashobora no kujya no kurwara atashobora no kwivuza byose bikaba ari ibibazo Minisitiri w'imari n'igenamigambi Dr. Rosier Ndagijimana aherutse kubwira intumwa za rubanda ko zimwe mu mpamvu zishingirwa ngo abantu bajye muri pansiyo banayihabwe bigendana n'uko ubukungu bw'igihugu buhagaze. Hari impamvu zishingirwa kugira ngo hagenwe imyaka yo kujya mu zabukuru hashingiwe ko ubukungu bw'igihugu bumeze uko ikigega cyo ubwiteganyirize gihagaze uko uburambe bw'abaturage buhagaze byose bigahuzwa iyo turebye rero uburambe bw'abanyarwanda uko bugenda bwiyongera dufite turagera ku myaka hafi 68 kuri pansiyo y'ubupfakazi umupfakazi afata 50% by'ayiteganyirije yagombaga gufata umwana ugifite umubyeyi umwe agafata 25%, mu gihe umwana usigaye ari imfubyi kuri se na nyina afata 50%. Uwiteganyirije yapfuye ntawe bashakanye asize cyangwa umwana, amafaranga ye ya pansiyo yafatwa n'ababyeyi bagahabwa 25% by'ayo yagombaga guhabwa buri kwezi. Uburyo bwo guteganyiriza izabukuru bugenewe umukozi ni ukuvuga umuntu uwo ari we wese ukora umurimo kandi akawuhemberwa. Kuri ubu inshingano zo kubikurikirana zifitwe n'ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB. Itegeko rya mbere rigenga pansiyo ryagiyeho mu 1974 kuri ubu rigenderwaho ni irya 2015. Agahozo Amiela Flash TV. Alphonse Twahirwa yatwerekeje mu makuru avugwa mu karere u Rwanda ruherereyemo nk'ibisanzwe ku uyu munsi bwo ndavuga gaseke uje gapfundurirayo Agaseke kamakuru mu karere ngapfunduriye muri Tanzania abategetsi bavuze ko bigoye mu iki gihugu kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 n'umudoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange leta ya Tanzania yavuze ko nubwo bigoye amabwiriza asanzwe yo kwirinda arimo guhana intera kwambara neza agapfukamunwa no gukora intoki n'amazi n'isabune icyakora mu modoka zitwara abagenzi ngo babyubahiriza ari imbarwa kandi hari n'ibiraterwa no kuba rubanda isuzugura mu mabwiriza Eje makuru da Citizen kenskuretse ababisuzugura hari n'abandi usanga badakozwe ku cyorezo kigari kingugo ku isi kiri mu gihugu abaturage bavugishije ikinyamakuru bavuze ko bigoye guhana intera mu modoka zitwara abagenzi zizwi nka bisi kuko zisanzwe ari nk'abajya gupagasa bazahagera bigoranye cyane abatwara abagenzi nabo bari mu mayira abiri kuko bumva batasiga abagenzi ku nzira ngo nuko badafite agapfukamunwa ngo icyo bashaka ni amafaranga dore ko ari yaba yabazinduye muri Tanzania nubwo inzego zigaragaza ko zihangayikijwe na COVID-19 biragoye kumenya uko icyorezo gihagaze kuko imibare yaho iracyagirwa kero nungu naranganije amaso umunyamakuru byanikirwa muri Uganda abanyamakuru bakize amakaramu ku mpapuro barandika banditswe batigetse mu karere ka Rukungiri bavuze ko bangayikijwe n'ubwiyongere bukabije bw'indaya muri kariya karere kandi ngo birajyana n'abakobwa babyarira iwabo benshi muri iki gihe ikinyamakuru dere muri tikinzwe batigetse bavuze ko ubwiyongere bukabije bw'indaya bwa bufitanye isaro n'ingaruka za COVID-19 ndetse n'ifungo ry'amashuri dore ko bamwe mu bari abanyeshuri kuri ubu babaye indaya akarere ka Rukungiri kavuga ko amasantere arimo indaya cyane ari rwerere buyanze na kebisoni
kandi ngo ziri mu byiciro byose by'abagore n'abakobwa. Impungenge zihari kuri ubu ngo nuko abagore n'abakobwa bicuruza bashobora gukwirakwiza indwara zandura mu myanya ndangabitsina, ariko hari abategetsi basanga hakwiye umukwabo wo kubirukana bakahava. Imwe mu miryango irengera uburenganzira bw'abagore yavuze ko Leta y'u Rwanda ikwiye gukaza ingamba zo guhangana n'ubu buraya, kandi ababukora bagatabwa muri yombi cyane ko bwatangiye kugera mu bindi bice bihegereye. Ubukene bwatewe n'ingaruka za COVID-19 buri mu bushyirwa ku isonga nk'impamvu ziri gutuma benshi bajya gukora uburaya. Ninyemeje muri Congo Kinshasa, abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika. Banditswe abacuruzi mu mujyi wa Beni mu ntara Kivu y'Amajyaruguru bataka ibura ry'abagura ibikoresho by'abanyeshuri, kandi gutangira buri minsi ine gusa. Amashuri muri Beni kimwe n'ahandi aratangira tariki enye ukwezi kwa cumi uyu mwaka, ariko ngo abacuruza ibikoresho by'ishuri barirwa babihanagura ivumbi. Radio Kapyo yavuze ko mu masoko yose yagerageje kujyamo nta bantu batonze umurongo mu isoko, ariko abacuruzi bavuze ko bakeka ko impamvu nta baguzi bahari ari ibibazo by'umutekano biri muri iyo ntara, kandi intambara z'urudaca ziyahora zikaba zaranabatindahaje. Hari ababyeyi bavuze ko ibiciro bidahenze ariko amafaranga yabaye amafaranga. Ntiharamenyekana niba amashuri nanafungura abantu bazajya n'abana ku ishuri kubera ubwoba bw'umutekano muke. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfundikire muri Kenya, abanyamakuru bakozeje ba muri no barandika. Banziko Raila Odinga uyoboye ishyaka Orange Democratic Movement ritavuga rumwe n'ubutegetsi yavuze ko Gideon Mo uyobora ishyaka Kanu nta mizira afite yamubuza guhatanira intebe y'umukuru w'igihugu. Ikinyamakuru The Standard cyanditse ko Odinga yavuze ko bashaka kugaragaza ko Mo yataba perezida ari ukumuvangura, kuko abategetse Kenya benshi bari abantu basanzwe. Uyu munyapolitiki wahoze mu kizwi nka One Kenya Alliance ari kumwe n'abagenzi be barimo Musyoka Wetangula na Gideon Mo yavuze ko Daniel Arap Moi wategetse Kenya ari umwarimu usanzwe mu mashuri abanza. Avuga ko na Jomo Kenyatta wategetse bwa mbere ari umuturage usanzwe, agasanga kuvuga ko Senateri Gideon Mo yataba perezida ari ivangura rikomeye ridafite ishingiro. Perezida Uhuru Kenyatta yamaze kurambagiza Raila Odinga nk'uzamusimbura. Uyu nawe yabwiraga abo bagabo ko urugamba bagiyeho ari uguhanganisha ibitekerezo abanyakenya bagatora uwo bashaka. Hari amakuru aturuka muri Kenya avuga ko kandidatire ya Raila Odinga Kenyatta azakora uko ashoboye akayisunika. Hagati aho urukiko rukurikirana ibyaha bya ruswa muri Kenya rwahamije umunyemari icyaha cyo kunyereza amafaranga mu kigega gifasha urubyiruko, rutegeka ko yishyura akavagari ka miliyoni 720 z'amashiringi ya Kenya, yayabura akemera gufunga imyaka 27 muri gereza. Uyu mucuruzi mukuru Yanga Mau bivugwa ko hagati ya 2014 na 2015 yaba yarobeje amamiliyoni yagombaga kujya mu kigega cy'urubyiruko akayibura mu kigo cye cy'ubucuruzi. Ibinyamakuru byo muri Kenya byavuze ko umunyemari yanyereje icyo gihe miliyoni 180 zagombaga gufasha urubyiruko muri gahunda yo kwihangira umurimo. Agaseke k'amakuru avugwa mu karere u Rwanda ruherereyemo niko gashyize mu pfundikizo ku makuru twe twabateguriye. Kewe bagezagaho nitwa Dosi Jeanne Gisele, mbashimire cyane kandi Imana ibarinde.